Witabye Imana nyakugenda mwapfanaga iki? Uyu muhungu nyakwigendera na ni se wabo. This way. Mumufate hose. Muga yafashe muga. Ndakumva. None ko ndeba inzoka zimushagaye zenda no kumukuramo amaso, biragenda bite? Kugira zimuveho, umuntu ujye w'umuyonga w'itabi. Bamushyira mu muyonga w'itabi. Eh? Eh? Umujugunye w'umuyonga w'itabi zihita zimuvaho. Muga ngo mushyire mu muyonga w'itabi. None twamubonye, mushyireho iki? Ngo umuyonga w'itabi. Juma tuvanga ibi barayajya. Dore Juma kwa cinara Yesu toka satani. Bidayimoni biraga. Juma twize muri Kigali. Mana yanjye. Nizere ko uba umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe mu gushima cyane aho utarikora. Uyu ni umwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye cyangwa inkuru zacu ziba zigiye zitandukanye. Ni bucece mu gace umwami byashuwe ntima nkokora mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabemera cyane aho muba muri mudukurikirana umunsi ku wundi hanze y'igihugu cyacu, abadiaspora mwese muri rusange ndabemera cyane mudukurikirana umunsi ku wundi, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, abari mu mujyi wa Kigali mwese ndabakunda cyane. Ibyo uri gukora byose gusabiye guhirwa, uhahe uronke. Uyu munsi niba utakoze ngo bigende neza, ejo bizagenda neza cyangwa ejo bundi. Rero gahunda yanjye muri izi ni bucece mu gace ntima nkokora amanywa nijoro izuba riva, ndakora cyane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Ndi mu misozi ya za Ruhengeri, aho bari mu bice bigiye bitandukanye bashakira inkuru ziba zigiye zitandukanye. Rero ngewe ubu tuvugana nagenze, naje mu gitondo cya kare nzindutse cyane ngiye kubasangiza inkuru. Niyo ya gahunda yanjye mba ngenda ngira ngo mbasangize inkuru ziba zigiye zitandukanye. Rero mba ndi kumwe na Juma, ni bamwe Juma ku mashusho meza muri kureba, ndetse nijoro tuba twazindukanye n'urugendo tuba twakoze rurerure cyane tujyana hirya no hino tugira ngo tubasangize inkuru ziba zigiye zitandukanye. Aha ngaha rero ndi mu bintu bigiye bitandukanye, mbanza kwihanganisha abantu bari muri situation zigiye zitandukanye bahuye n'ibyago. Ndabihanganishije cyane, Imana ikomeze kuborohereza kandi bahe kwihangana. Rero aha ngaha ndi nahamagawe n'umuntu, nahageze yahandangiye, ndi kuri aha ngaha tugiye kugendana ku rugendo, ngo ni umuntu witabye Imana, yitaba Imana mu buryo bugiye butunguranye, ngo ari muzima nimugoroba. Bampamagaye bantunguye bambwira ati hari inkuru tugiye gusangiza. Rero nanjye murabizi sinya ncika intege, ndavuga ati ntago nahagarara. Nawe ufite inkuru ushaka kudusangiza cyangwa ufite byinshi bigiye bitandukanye, inkuru zidasanzwe, uzi inkuru zidasanzwe ugomba kuduhamagara kuri nimero zacu ziba ziri munsi y'ikiganiro, tukaza tukayisangiza abantu. Aha ngaha ngo hari umuntu witabye Imana. Juma reka tumwihanganishe ku byago yagize. Muri kumva urusaku rw'abantu aha ngaha inyuma, hari umuntu wagize ibyago. Noneho rero bambwiye ati Kiroso none tugusangiza iyi nkuru. Se ndabaza umuntu wagize ibyago, iyi nkuru nshaka ko abantu bagira ibyago bigiye bitandukanye cyangwa bitaba Imana nyine bigiye bitandukanye, ubwo harimo iyihe nkuru? Bambwiye ati hari umuntu watubwiye ko w'umuganga ari butugaragarize umuntu uri inyuma y'uru rupfu rwa nyakwigendera wagiye, bamugaragaza ngo bashaka kumugaragaza. Ndavuga nti rero nanjye nimba ari uko bimeze ntago ndi bucike intege, mugende nanjye kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Nabajije abantu impamvu mpise mpaza shyizeho kamera ngeze aha ngaha. Kankomange Juma, aha ngaha rero ni abantu bagize ibyago byamaye nka data nanjye ngize agahinda. Si Juma ngira inama nawe ndabigenza. Uvuga ngo gahunda nyine tujye kureba uko bimeze, ndumva bari no gusenga ahubwo bagiye kumutwara. Ubu se Juma, Yesu we, Tugiye kureba nyine uwo muntu ugiye kugaragaza uwo muntu wishe umuntu wabo uko ko yahitanye umuntu. Sha Juma, izi nkuru twinjire Juma, twinjire se tugenda turirimba natwe. Yesu ndasuhuza mpereye he koko Juma? Muraho muraho, urugi rwabo da rwegeke rwegekero arangaza usanga bibaye. Muraho. Kamera. Oyana. Mwihangane. Twagize agahinda. Mwagize ibyago. Twagize ibyago nta kibazo. Ohereza uriya mubyeyi wanjye. Mura umuntu wari kumvugisha ninde wari kumpamagara? Ni njyewe nanjye nabuze umwana. Ninjye wari kukwatura. Twabuze musaza Yesu we. wacu Karemera, ejo bundi yavuye ku ishuri, none yapfuye urupfu rutunguranye. We mama we. Mama we nguyu ni mukuru wanjye, none turi kugira ngo Uyu niwe mama w'uyu nguyu. Mwiriwe. Muraho mama. Murakomeye. Ngewe Mwihangane imbere ya mbere y'imbirindi byose. Yari ku ishuri ariko urupfu yapfuye nta nduzi, ansigiye ibikorwa byinshi, ariko mana ubu ndi kubona nta no Wirira, ihangane. Mana mwakoze kuntabara, ariko mana. Ngo yitwa Karemera. Karemera. Ndabona ko handitse. Uyu ni mwene nyina witwa Jean Paul. Yavutse muri 91. Yo. Ubu ansigiye n'inzu. Ni mushiki we se? Uyu ni umwana wanje. Ni mushiki wa Karemera. Yaje kumfata mu mugongo nawe. Uyu ni murumuna wawe. Uyu ni murumuna wanjye. Ni wowe twavugana kuri telefone. Ni njyewe wakuye muganga, kuko hari umufasha mfite. Umuntu wavuye, umuntu ukora ubufasha akavura abantu, none twamuhamagaye niwe dute Kugira ngo amuzure. Nyine ariko aratwereka umuntu wamuhohoteye, wamuwangiye. Wamwishe, wamwita. Kuko yatubwiye ngo araje, none turamutegereje kuri telefone. Reka tumwakure aze, reka tumwakure, nibwo dutegereje ngo aze uwo muganga. Ni abavandimwe baje kumfasha. Mwihangane, mureke twumve ukuntu. Wari wamuvugishije. Shyiraho Muganga parere twumve. namuvugishije. Yego. Shamana we. Yo, ni iyihe nimero se? Iyi nimero ya muganga ni iyi ngiyi. Ndabona mwahuye n'ikibazo. Twahuye n'ikibazo. Karemera yapfuye. Ihangane mubyeyi. Ihangane. Mumbwire urupfu yapfuye, munyereke n'udere murumuna we. Ni murumuna we. Ihangane. Ndabona bafite n'ibitiyo. Ari umuganga munshyirireho paralele, ari umuganga. Mwakoze. Ngaho mureke twumve muganga. Mureke twumve muganga. Muganga wiriwe, none twagumije kugutegereza kubera wakorera abandi ibitangaza, none natwe turi kugira ngo umuntu wacu, umuntu wamwishe umutubwire, wamutubona ko tuvuga ngo uramubona. Mwihangane twumve. Yewe rero nari nababwiye, kubera ko muri kure ntabwo mwabona amatike yo kugura esanse mujye kubikorera aho ngaho. Ihangane twumve muganga uko avuga Yewe basi. nababwiye ibyo mukora, mwasabye kubikora. Yego, oya. Noneho uwo mu minota Yego. Iminota 2 amafaranga. Mureke twumve muganga uko avuga. Mureke twumve ibyo muganga avuga. Reka muganga tubwire. None ubwo tugiye guhita tubona uwamwishe koko? Reka twumve Yewe muganga. mu minota itagera muri 20. Kagutugutegereze turebe umuntu watwicira umwana, mana. Reka mbaze muganga nanjye. Muga, Uranyumva? Umunyamakuru. Muganga. Yego, ndakumva. Muri ihangane, hari urusaku rwinshi nyine, aba bantu bahuye n'ihungabana. Yego. Yewe nitwa Kiroso, ndi umunyamakuru wa Sawa Sawa Show. Muga, nanjye ngeze ahangaha ibintu bihabaye birantunguye, kandi ngo bambwiye ko ugiye kugaragaza umuntu ngo wakoze aya mabara cyangwa aya Njyewe mabara. rwose, njyewe umuntu waroze cyangwa umuntu wibye cyangwa umuntu wagize ibyago byose agomba kumpamagara, umuntu wabikoze ngamugaragaza, kuko mfite amahembe, mfite inzoka, ndagiye gutuma umuntu inzoka wagiriye nabi uwo muntu ahita agaragara kano. Toka satani, ngo ufite n'inzoka? Yego. Muga, none se njye ntabwo ndi bukureho kamera, kuko ubu tuvugana kamera iriho. Uraza kugaragaza uwo muntu koko tukiri hano kamera ikiriho cyangwa? Yego, tugiye kumugaragaza rwose, mwe kubikuraho ngabanya. Wowe ushinzwe iki? Abantu bahungabanye rero, abantu bahungabanye ahangaha rwose bari kurira, nawe uri kubyumva. Njyewe sinzi, bafite agahinda kenshi, sinzi nanjye nibwo nkihagera. Urabikora udahari bishoboka? Kugaragara kugira ngo aveho, kugira uwo muntu ave aho ngaho, barabanza bakore icyo nagateguye gukora. Umva, mwihangane, mureke mwumve ibyo muganga ari kuvuga kugira ngo Banguka, banguka, Mwihangane, turebe Tabu. niba uraza ko. Urabikora udahari muga? Halo, urabikora udahari? Yewe. Umva, mureke gato numva ko mwihangane kandi twumve ko mwihangane kumve twebe kuri telefone ngo iki. Ndimo. Ndakubwira. Njye ndimo ndakubwira ahantu hose waba uri. Waba uri mu Rwanda, waba uri muri Amerika, aho waba uri hose wagize ibyago ukampamagara. Mugabanye. Nkoresha inzoka nkagushikira umuntu waroze, ngakoresha amahembe yanjye nkareba umuntu wakoze ibyo ngibyo mu masaha, kuko babyishuriye kubona uwo muntu. Amafaranga bohereje amafaranga 100,000, twavuganye andi ko bayishyura ari uko babonye uwo muntu. Njyewe rero ikibazo mfite cy'amatsiko kandi kindaje ishinga ni uko uwo muntu aragaragara koko udahari tubibone cyangwa? Ngiye, uwo muntu agiye kugaragara. Ngewe kubera namaze kumushika, bampamagaye kare mu gitondo ngo ibyo bibazo bikimara kuba, ngewe mbahaye iminota itagera mu 10 ubu turi kuvugana, umuntu ngiye guhita mubagaragariza kano kanya. Uduhaye iminota 10 aragaragara uwo wakoze ibi bintu. Nta n'ukwigeramo kandi icyitonderwa. Yego. Uranyumva? Nta muntu wemerewe gukubita inzoka ziraba zizingiye k'uwo muntu waroze uwo muntu. Arazana afite inzoka se? Ziramwizingiraho, nizo zigiye kumugaragara. Byuma twigendere nimba azafite inzoka. Uranyumva? Uranyumva? Kandi kugira ngo zimuveho, barafata umuyonga w'itabi nababwiye gushaka itabi ry'isigara, barijugunye k'uwo muntu. Kugira ngo zive umuyonga w'itabi, ninde uri ubushake? Uwujugunyaho ni uwo mumama wampamagaye umuhereje n'amafaranga. Uwaguhamagaye wumvise ngo uri bufate umuyonga w'itabi kugira ngo izo nzoka zimuveho, uza wabikoze. Okay, muga jewe reka ntegereze kuko abantu aha ngaha bari gusakuza kandi koko biragaragara barababaye cyane. Reka ntegereze ndebe ibyo bintu, ntabwo turi bukureho kamera, kandi jewe nubikora ndi umugabo wo guhamya ibiri bube bibaye, ko nanjye ndahari, ndi ijisho ry'abadukurikiye bari mu bice bitandukanye. Wongere kumpamagara rwose ndamubwira ko bikunze, nkubwire n'ibindi byose nkora wumve cyane. Sawa sawa, reka dutegereze. Sawa, reka dutegereze. Fata telefone yawe. Nshaka kumenya umuntu wamwishe. None se patoro? Karame papa. Iki ni igitiyo na Nyine nje naje gutabara nyine uyu Umaze gushaka muri mushyingo. Uyu mwana nyine ejo Mwapfana twahuye, nje yari mugenzi wanje, ejo yavuye ku ishuri, ubwo aramvugisha ahantu nari ndi gukora ikiyede, ubwo umwana arambwira ati dore uri mugenzi wanje, ati ubwo mvuye ku ishuri ndatasha, ariko ndi kumva mu nda hari kunjya ntameze neza, ariko hari uwaba wanyangirije. Mama yigaga, yararangije cyangwa yiga? Yarangije ubu, ahubwo yaranyubakiye n'inzu nziza, tugiye gukora n'ubukwe. Mugiye kumukorera ubukwe? Twari tugiye gukora n'ubukwe ubu, n'umukobwa twari twamuteguye, none Mana baramumvukije. Gukorera ubukwe? Nangiye kumukorera ubukwe buhimbaje, yari yarangije kuri ENS Ruhengeri. Yo muri kaminuza? Kaminuza, n'inzu yansize mu nzu nziza. Yarize ari umuntu. Uyu ni murumuna we, ni abana babiri nari mfite. Uyu ni murumuna we? Ihangane rwose, mwamubanye mute? Nsigaye ndi nyakamwe ubu ngubu, ndi nyakamwe rwose ubu ngubu, niseze amahirwe, none ubu ngubu idata naje ndapfuye mu ma. Niko reka mbaze mubyeyi ko wababaye. Yari mubyara wanjye. Yewe. Ejo ninjye mutwaje intara avuye ku ishuri, mukuye ku muhanda, ako sinzi umuntu wishe Karemera, njye ndamutse nabonye umuntu wishe Karemera. Yesu we, avuye ngaho, ihangane basi. Mama, kuri uri kwihanagura amarira? Ndi kwihanagura amarira mu rusisiro, numvise ngo uriya mubyeyi duturanye, ngo umuhungu witwa Karemera yapfuye, kandi ejo yari muzima. Waramubonye? Ejo naramubonye yari muzima, yari yagiye ku ishuri ataha ari muzima, ariko ntangiye kumva numva mu rusisiro bari kuvuga ngo kuri mama duturanye, ngo umuhungu witwa Karemera rurangije muri ENS Ruhengeri ngo yapfuye, none niyo mpamvu naje hano gutabara. Niyo mpamvu. Mubyeyi. Karame. Natwe uyu muhungu yadukundaga, ariko nta kibazo cye rwose wa mubyeyi we, ariko nta kibazo cye nawe nk'uko uri umubyeyi w'Imana igufashe. Yo. Mubyeyi nawe witangira itama. Witangira itama. Oya, nk'umuhungu yari intangarugero mu y'umudugudu, yatwubahaga nk'umwana mbese, aho umutumye. Mubyeyi yarize. Aho umubyeyi. Uyu musaza yarize nawe disi. Papa. Muraho. Muraho neza. Yo nawe uyu witabye Imana nyakugenda mwapfanaga iki? Uyu muhungu nyakwigendera nari se wabo. Yo, wari se wabo? Nari se wabo. Yo. Umwana yari muzima, yapfuye sinzi ukuntu yapfuye, yaje ari muzima, urumva yabyatuyobeye twese, sinzi. Mubona yaba yazize iki? Sinzi, umuntu hari umuntu ahari baziranaga, sinzi ibintu yamuhaye, none turi gutabaza ngo hari umuganga ushobora kutwereka uwo muntu, urumva uwo muntu wamwishe, urumva. Umuntu wariciye umuntu ndamubona. Juma, Juma, fashe igiti. Juma we, yagiye Imana yanjye. Juma, kura kamera. Yamugiyemo inzoka. Umva, ya nimero ya muganga uracyafite? Okay. Yesu we, Mana yanjye. Ongeye mpamagare wa muganga, ongeye mpamagare wa muganga. Mubaze ibibazo kugira ngo turebe ukuntu iyi nzoka zamuvaho. Mana yanjye we. Ibibazo biragoye. Ukireho parere. None ari guhuma nk'igisimba. Giye mu mwiyamagare nibyo byiza. Yesu we. Mana yanjye, ibi ni ibiki? Noneho Juma turava. Baba we. Mama yahoze. Mama yahoze. Yesu we. Yesu we, reba ukuntu zihagaze icyumudo. Ukuntu zihagaze, Mana yanjye zamwizingiyeho. Mama yahoze. Muganga ko ndiba ni leta. Yesu we. Mumfate hose. Muga. Yafashe. Muga. None ko ndeba inzoka zimushagaye zenda no kumukuramo amaso, biragenda bite? Kugira zimuveho umuyobozi w'umuyonga w'itabi. Amushyira umuyonga w'itabi. Umujugunye w'umuyonga w'itabi zimuvaho. Muga ngo mushyire umuyonga. None twamubonye mushireho iki? Ngo umuyonga w'itabi. Wowe mujugunye w'umuyonga w'itabi. Kiraho. Juma reba. Hanyuma amafaranga nakubwiye kohereza. Nayakwemerera ndayaguha. Ngo arago. Yesu zimuvuye. Dore ukuntu zimuva Juma. Yesu we, bakinare Yesu. Yesu we. Umva. Yego. Yesu we, Mana yanjye. Umva. Ye dore ukuntu zasamye we. Burya. Yesu. Umva. Narangira kumushyira umuyonga w'itabi. Yawe umukizo ziri kugenda zimuvaho. Niba yarangije rero namubwiye n'ubundi abantu bazaba bagira ikibazo ajya abohereza nimero yanjye. Yego ndazemeza nzagushaka mpaka. Ese muga nazibona nimero zawe ndazemeza. Ikindi kibazo cy'amatsiko, ibi bintu ukoze udahari mba ukoresha ni izi ibishitanira cyangwa? Njye ni ukuvuga ngo ahantu waba uri hose, ikibazo cyose waba ufite, aho waba uri muri Amerika, waba uri muri Tanzania, waba uri muri Kenya, waba uri Burundi, aho waba uri hose upfa kumbwira ikibazo ufite. Iyo tudakoresheje inzoka duteza umuntu amahembe igihano, kandi bashaka n'uwo muntu wabikoresheje watumye uwo mwana tugaragaje, nawe turamuha igihano basabye atabigaragaza imbere ya kamera cyangwa bitangire kuri telefone. None se muga ni ukuvuga ngo ni ngiyi ishobora kugera muri Amerika cyangwa no hanze? Aho waba uri hose twebwe dutanga ibihano, kuko inzoka ziza mu muyaga zikaza mu biki, amahembe yose akoreshwa n'umuyaga. Ahubwo ukeneye nimero yanjye wayimuha nta kibazo, nyikubwire mufashe naba mpari naba ndahari. Turazishyiraho nyaburi, turazishyiraho Juma, turazishyiraho. Fata telefone yawe muga, turazishyiraho Juma. Fata twigende. Juma, tuvanga ibi bara yanjye. Dore Juma, kwa Cinara Yesu, toka satani, ibidayimoni biraga. Juma, twigende, twize muri Kigali. Mana yanjye, mu izina rya Yesu, ibintu ntibinkurikirane. Ikiganiro ngiceje aho. Ciao ciao.